twarahageze rero tumaze kuhagera twaraharaye kuri 14 kuri 15 saa moya za mu gitondo niho yaje kubyara abyara neza rwose atanabazwe abyara neza atabazwe abyara umuhungu n'umukobwa arangije amaze kubyara cemo nk'iminota nka 20 arambwira ati sheri urabeho ndamubaza nti ugiye tese urirengagije ko tumaze igihe dusenga imana ikatubwira ko icyuye umugeni naje kumaza nti rero ibyo bintu ubuvuga sinshaka kubyumva amatwi yanjye n'ukirwe waturi ibyo bintu bitesha agaciro ibyo bintu ntabwo nshaka kubyumva nuko arambwira ati shyira amanyama yawe ya gisirikare hasi uzabane n'abantu bose amahoro uzafasha imfubyi n'abapfakazi uzajyubana n'abantu bose amahoro kandi uzandarira abana neza kuko nawe ntuzuzakurerera twamaze kuvugana ayo magambo rero yahise abwira muganga ngo muganga ndapfuye arangije abaguye muri koma ubwo hari saa moya n'igice zishyira saa mbiri abaganga baraje baragerageza biranga nanjye mbashyiraho pressure bahita baduha transfer tujya CHUB i Butare ubwo ni kuri 15 abana nta kintu baranywa nta n'amazi nta n'amata nta n'ikintu na kimwe kirabagera mu kanwa uko bavutse ubwo byabaye ngomba kuba duha transfer tujya CHUB i Butare twaraye kuri iyo tariki ya 15 16 yari muri urgence kuri 17 yari muri urgence muri koma kuri 18 mu gitondo saa moya nibwo nagiye nkuye hishuka mbona birarangiye abaganga barambwira ati bibonye ko birangiye ndanye ndavuga nti nabibonye bazana amazi ndamwoza maze kumwoza ari maze iminsi mpamagara data bukwe na mabukwe mbabwira ko turi kwa muganga kuko ari byo nasimbutse kuko tubana ntabwo twize tubana iwabo babishaka twabanye batabishaka ubivuze ngo ntabwo bari bankeneye rero narabahamagaye ngo turi kwa muganga bakambwira ngo nta kintu ntabwo baza byabaye ngombwa ko amaze gushiramo umwuka nabibabwiye maze kubabwira data bukwe arambwira ngo ninihangane ngo basi nzamurye uhereye ku munsi wa mbere bavuka urumva ntabwo ku munsi wa mbere nta kintu nabahaye nabibabwiye bwarije nta nicyo babonye kuri ya 15 kuva kuri 15 kugeza kuri 16 nta n'ikintu na kimwe yaba amazi yaba amata yaba ikindi cyari cyo cyose nta kintu babonye kuva kuri 15 kugeza kuri 16 kuri 16 bari bavutse ari abana bagira bavukiye ibibazo ntibigeze barera n'umunsi umwe bageze kuri 16 kuri 16 ni abantu barambwira ati aba bana shyushye tuzi ubahe kubera ko nta kindi kintu barabona badahita bapfa nafashe amazi nyabahara akazu yaze mbwira ngo wayabahaye ute nayabaheshaga igikombe nkafata igikombe nkashyira ku munwa w'uhinja abana bakarira barira nkababwira nti nimuceceke ariho dutse indirimbo y'amaji de buraka ivuga ngo murarira ngo kurarira ngo ku isi wahageze ngera abana murarira nti namwe ku isi mwahageze Reka ngusuhuze nkwifurize ikaze wewe wahisemo kubana n'Isezerano TV ni ngiye Besenge Paterne ugarutse kandi tugwaye ikaze wewe mushyashya utarakora subscribe uyu ni umwanya kugira ngo ujye ubana natwe 5 kuri 5 umunsi ku wundi inkunga yawe y'igitekerezo irakenewe hasi muri komenteri kurashaka kugira ngo n'abandi babashe kuba babona ibyiza basanze ku Isezerano TV turakwakiriye ku Isezerano TV yego murakoze amazina yanjye cyangwa se my name is Ndagijimana Jean de Dieu kunda kwitwa mama Ivete niryo zina cyane nzwiho ni Ndagijimana Jean de Dieu uzwi ku izina rya mama Ivete niwe mugiye kuganira niwe mugiye kubana ibindi Imana ikomeze duhana umugisha mama Ivete cyangwa Ndagijimana Jean de Dieu nkanje binteye kwibaza ibyo zina mama Ivete ko twumva harimo mama kandi mama tuzi ko ari gitsina gore ni gute umuntu w'umugabo yakwitwa mama Ivete byavuye hehe byaturutse kuki dusobanurire byimbitse yego izina bita mama Ivete ni izina rifite ibisobanuro bigeze muri bitatu icyambere
nabayeho mu mama kandi ndo mu papa cyo ni kimwe icya kabiri kwitwa Mamivete mfite indirimbo yitwa Mamivete nasohoye yitwa Mamivete icya gatatu rero navuze ngo igizwe n'ibice bitatu icya gatatu Mamivete yari umudamu wanje ariko turabadirisha mpinduka Mamivete kubera ko we Imana ari maze kumuhamagara yabyaye abana babiri b'impanga nkuko nabivuze ngo nabyaye nabaye mama kubera abana mpinduka mama nabivuze umudamu wanjye yabyaye impanga hita pfa rero amaze gupfa nsigara nabo bana ndabarera bageze imyaka kuri 15.5 bazabujuje imyaka 8 ni umuhungu n'umukobwa niyo mpamvu rero nitwa Mamivete muri mu ncamake impamvu nitwa Mamivete nizo mpamvu eshatu navuze haruguru zituma nitwa Mamivete kuko nubundi iby'abadamu bakoze cyangwa se ibyo bakora kugira ngo umwana agere aho ageze byose narabikoze bivuze ngo nitwa Mamivete rero murakoze no nkanje rero nifuje kuba wenda wadusangiza ubwo buhamya bwakubayeho ndumva butari bwiza wenda wihangane ko ngiye kugusubiza mu bihe bitari byiza wanyuzemo ariko basi abadukurikira basho kuba wenda hari icyo bamenye cyangwa basobanukirwa kimbitse wenda hari n'ubufasha wenda butandukanye banaguha bibaye ngombwa ariko niyo mpamvu nifuje kuba nagusubiza muri icyo gihe cyashize icyo gihe witwaga Mamivete izo nchingano zifata byari byagenze gute nyirizina yego murakoze kumbaza ikibazo gikomeye kandi kigoye ni ikibazo gituma mbasha gusubira inyuma mu bihe gusubira inyuma mu mateka ariko mbere gusobanura uko byagenze na n'impamvu ndasaba abantu badukurikiye cyangwa se bakurikira abantu bahuye nibazo bitandukanye basi niba ufite umutima wa kimuntu niba wumva ari kimana cyiza yabara kugiriye ujye wibuka nabandi kubera ku rukundo rwabeshi rwarakonje uko nukuri rwarakonje nta mushobora kugirira impuhe nta mushobora kugirira imbabazi nta mushobora kuvuga ati byibura uyu muntu arababaye reka basi je mfite 5000 muherezeho 500 nta rukundo rugihari ntago nje gusaba nta nubwo uje kunsabira ahubwo igituma mbivuze ni ikibazo mbajije gikomeye kiba gituma mpita nibukuru inyo cyangwa se kimungu kiba kije ku mutima wanjye impamvu kujya ntangira no mbikubwira abantu babyumvishije icyo nashatse kuvuga abantu bakuru aba banumva abato bando niba babyumva ariko ngiye kubisohoya nabo batoye babyumve jewe nari umusirikare mbarizwa mu ntoyi bataya 37 mu cyongereza bayita 37 battalion nari nyigiyemo mvuye mu bwarimo bwa gisirikare aho nari umwarimu instruct nasho ngeze imana komandati wanjye arankunda ansabira promotion naye mfite amashuri 6 yisumbuye ansabira promotion njya gukora ikizamini ndagitsinda nkora cadete ndanjeje nyipasinze banyohereza mu 37 battalion nakoreraga rero imusanze mu Kinigi noneho ndanjeje nchaka umudamu namushatse mu kwezi nashumushatse 2013 mu kwezi kwa gatano niho namushatse ariko twa tumenyanye mu kwezi kwa kane bivuze ngo jewe nawe twakundanye iminsi 30 mu minsi 30 niho twakundanyemo ndasaba tusezerana mu murenge no mwitorero mu minsi 30 nibwo twari tumenyanye ubwo nibwo twakoze no buko twarabanye rero 2014 agiye kubyara arampamagara arambira ati sheri ngiye kwa muganga ngiye kubyara nawe yari umuganga kuri Centre de Santé ya Kibingo mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo bivuze ngo niho nari naguze n'inzu niho twari dutuye nubwo nakoreraga mu majyaruguru ariko we yabaga mu ntara y'Amajyepfo ari umuganga hanyuma rero cyakurikiye yaje kumpamagara ngati sheri ngiye kubyara nasabye kibari ndaza
musanga ku centre de santé turaharara buracya abaduha transferi itujyana ku hopitali y'ibitaro bikuru by'akarere ka Ruhango ubwo naho bita ikinazi twarahageze rero tumaze kuhagera twaraharaye kuri 14 kuri 15 saa moya za mu gitondo niho yaje kubyara abyara neza rwose atanabazwe abyara neza atabazwe abyara umuhungu n'umukobwa arangije amaze kubyara cemo nk'iminota nka 20 arambira ati sheri urabeho ndamubaza nti ugiye tese urirengagije ko tumaze igihe dusenga Imana ikatubwira ko icyuye umugeni naje kumaza nti rero ibyo bintu buvuga sinshaka kubyumva amatwi yanjye nukirwe waturi ibyo bintu ibyo nibitesha agaciro ibyo ntabwo nshaka kubyumva nuko arambwira ati shyira amanyama yawe ya gisirikare hasi uzabane n'abantu bose amahoro uzafasha imfubyi n'abapfakazi uzajyubana n'abantu bose amahoro kandi uzandarira abana neza kuko nawe ntuzuzakurerera twamaze kuvugana ayo magambo rero yese abwira muganga ngo muganga ndapfuye arangije abaguye muri koma ubwo hari saa moya n'igice zishyira saa mbiri abaganga baraje baragerageza biranga nanjye mbashyiraho pressure bahita baduha transferi tujya CHB i Butare ubwo ni kuri 15 abana nta kintu baranywa nta n'amazi nta n'amata nta n'ikintu na kimwe kirabagera mu kanwa uko bavutse ubwo byabaye ngomba kuba duha transfer tujya CHB i Butare twaraye kuri iyo tariki ya 15 16 yari muri urgence kuri 17 yari muri urgence muri koma kuri 18 mu gitondo saa moya nibwo nagiye nkuye heshuka mbona birarangiye abaganga barambwiye ati bibonye ko birangiye barandanye ndabwiye nti nabibonye bazana amazi ndamwoza maze kumwoza byabaye ngombwa ko nzana amavuta ndamusiga maze kumusiga abadukurikiye ngira ngo murebona ko ubuhamya bugoye cyane kubwakira ari no mpamvu ndi kubasaba kuba mwakwihangana aho muri ndabizi neza ko haba hari abari kwibuka ibihe byabayeho bimeze nk'ibya mugenzi wacu ari kuduha ubuhamya ariko muri hanganira kino kiganiro ntago byoroshye kuba watambutse histoire nkingiyi ariko ntakundi Imana iraza kubidushoboza kandi turagikora tugisoze neza amive uri hangana mwambitse ndamusiga ndamwambika mu buzima ikintu cyambabaje no kumbwira ngo nishyure basamwe ngo nishyure ibitaro ngiye kubaresha bambarishije 94,000 twari dufite mimayi twari dufite rama ariko ngo ayo seriya yakosomye nyine byabaye ngombwa rero ko ari maze iminsi mpamagara data bukwe na mabukwe mbabwira ko turi kwa muganga kuko hari byo nasimbutse kuko tubana ntabwo twize tubana iwabo babishaka twabanye batabishaka bivuze ngo ntabwo bari bankeneye rero narabahamagaye ngo turi kwa muganga bakambwira ngo nta kintu ntabwo baza byabaye ngombwa ko amaze gushiramo umwuka nabibabwiye maze kubabwira data bukwe arambwira ngo nihangane ngo base nzamurye byabaye ibintu bimvunye cyane mu mutima ariko ndangije mbwira abaganga ndabwiye none no basi mubabwire ko jyewe yapfuye nahamutaye nagiye icyo nashaka kuvuga najya ngo byibura bo baze n'abambantabare kuko abaganga barahamagaye bagatese ko mukubanye umukobwa wanyu yapfuye mukubanye akaba yataye impinja hano agatana n'umugore hano ntabwo muze kureba n'umurambo cyangwa utuduhinja baraje yo bahageze basanga arahari nanjye ndahari icyo bakoze basaza be nukumfata barankubita turwanira kwa muganga munyihanganire basi twarwanaye kwa muganga ibyo bivuyeho abaganga batujyana muri ofisi barabaye ati tubaganirize ati ni gute umuntu waza ko twaba yabahamagaye tubizi namwe ko ibyo mwamushubije mwe namwe tubizi kuki muze muje gucuhura ibyo muba mukora ni ibiki byabaye ngombwa rero ko
bambwira umusaza ahubwira ati romuzehe dore umukwe wanyu aracyari muto ni ufata abana bashyira umukecuru abarere mubarerane noneho we azajya bafasha nk'umuntu muto data kwa yaravuze ngo niyo recording uyu munsi ndacyayibitse yaravuze ngo uwanjye ndamushyinguye ngo nawe wiwe napfa ngo nawe wabiwe nibapfa ngo nawe azabashyingura ayo magambo yaramvunnye akomeye ariko ntakabije imana mwijuri babarire nabo ntabwo aribo nabantu byabaye ngombwa rero ko mbura amafaranga yo kwishyura ibitaro ntihazagira umuntu usebya ngo umuntu ni umusilamu ntihazagira umuntu usebya ngo uyu ni umugaturika ntihazagira umuntu usebanya ngo uyu ni umuroma ntatorero itazavamo umugeni kuko amafaranga nishyuye ibitaro nayahawe n'abasilamu naragiye ngiye mu musigiti bampa ibihumbi ijana na bibiri ndagenda nishyura ibihumbi mirongo cyenda na bibiri kwa muganga bivuze ngo nagiye mu basilamu ntari umusilamu baramfasha data bukora aravuga barangije data bukora abasilamu barambwira ati noneho nubura no gutabara no gushyingura utubwire tugufashe gushyingura data bukwe ngo aba basilamu bajya kunshyiriramo umwana wanjye ngo amagini yabo nayo ndamubwira ni ngaho uzana amafaranga twishyure imodoka itwara umurambo uzana amafaranga twishyure imodoka itwara yo kugura isanduku yo amafaranga kwishyura isanduku arambwira ati nta na rimwe abana biga muri kaminuza y'Utare nibo bagiye bagenda baterateranya nabo barayama nishyura imodoka nishyura n'isanduku tujyana umurambo tuburaza mu rugo buracya mu gitondo tujya gushyingura ku irimbi nabwo byabaye ubundi buhamya burebure nzavuga ukwabwo ukuntu twabuze amafaranga yo kwishyura imodoka none ivana umurambo mu rugo iwujyana ku irimbi ni ubuhamya burebure tugarutse turi ku irimbi data kuko aravuga ngo nimwumva hari ibintu najyanye ngo mutagira ngo naje gusahura ngo nuko abana n'uyu mugabo ngo hari imitungo yari afite najyanye yahereye ku kiyiko kugera kuri porotebebe ubwo urumva ibindi byose nabiciyeho barabitwara inzu isigara yera tuvuye ku irimbi natashye mu itongo ubwo urumva ubwo buhamya navuye ku irimbi ntahe mu itongo nta kintu kimwe gihari nyumvira umuntu usigaranye abana babiri ntashye mu itongo nuvuga ngo nta kibiriti cyo gucana nijoro byibura nta muriro twagiraga twakoreshaga buje cyangwa stadowa mbo mu by'ukuri nta ni sibye igitenge kimwe nari mfashemo abana umwe byabaye ngombwa rero ko bindenga bimaze kundenga abana ndabatandiruka nkabarangarura bamaze kungarura ngumana n'abana banjye buracya data bukwe n'abasaza be wenyine basaza b'umudamu bajyanye ibintu byose byabaye ngombwa ko ntangira ubwo buzima akazi k'igisirikare ndakareka ntangira kurera abana biba gutyo mama wanjye atuye muri Uganda mbo ntareba ubona ukwaza biba gutyo nta bushobozi nawe nubwo yari bunaze ntabwo yari afite mbo n'ubuhamya burebure mive nyemerera dusubira inyuma gatoya tugaruke kuri abo bana b'impinja abana b'impinja iyo bavutse baba bakeneye iby'ibanze cyane kubera ubuzima bwabo nyine abaribwo bakiza ku isi baba bakeneye ibintu by'ibanze bibafasha kuba wenda bakwiyakira bakeneye kunywa amata bakeneye konswa konsa na kopwito ibyo bintu by'ibanze babaga bakeneye duhe guhamya gato kuri icyo ngicyo cyo uhereye ku munsi wa mbere bavuka urumva ntabwo ku munsi wa mbere nta kintu nabahaye nabibabwiye bwarije nta nicyo babonye kuri ya cumi na gatanu kuva kuri cumi na gatanu kugeza kuri cumi na gatandatu nta n'ikintu na kimwe yaba amazi yaba amata yaba ikindi icyo ari cyo cyose nta kintu babonye kuva kuri cumi na gatanu kugeza kuri cumi na gatandatu kuri cumi na gatandatu bari bavutse ari abana bagira bavukiye ibibazo ntibigeze barira n'umunsi umwe bageze kuri cumi na gatandatu kuri cumi na gatandatu ni abantu barambwira ati aba bana shyushye utuzi ubahe kubera ko nta kindi kintu barabona badahita bapfa nafashe amazi nyabahari akazu yaze mbwira ngo wayabahaye ute nayabaheshaga igikombe
nkafata igikombe nkashyira ku munwa w'uhinja abana bakarira barira nkababwira nti nimuceceka ari hadutse indirimbo ya Madrid de Braca ivuga ngo murarira ngo kurarira ngo ku isi wahageze ngera abana murarira nti namwe ku isi mwahageze nkongera nkabacomeka igikombe mu kanwa bakarira nti murarira nti ku isi mwahageze nibwo abantu baje kungirira impuhwe barambwa ati suko abagenza mugabo abana batagupfana abana baba muri kaminuza y'uwara n'ubundi baragenda bangurira bibere ebyiri ubundi ndangije abantu kayambwa ati genda ugura amata naye nagura amata muri kantine y'ibitaro nkayazana narangeza nkayateka namara kuyateka nkayabika mu kintu gifunze narangeza nkayabahara akazu yazi naza kongera kuyabaha bikankumwe ko ya mata nyashyira muri bibero nkafata igikombe nkagishyiramo amazi ashyushye nkafata bibero nkayitereka mu mazi ashyushye kugira ngo amata yongere agira ate ashyuha adatwika abana ataza gushyuha cyane agatwika abana cyangwa se nanone nkayabahakonje akabatera iki ikibazo muntu uhurikiye nawe uri kunyumva wumva ubwo buhamya ushobora kuba uri umudamu ushobora kuba uri umukobwa utazi ko wakwidebura cyangwa se wakwiyadabuta ibaze igihe narabishoboye byabaye ngombwa rero ku munsi wa mbere ubaho wa kabiri ku munsi wa gatatu haje umudamu atuye i Butare ubusinzi niba ari wagituye ariko niba yari atuye aho bita ku Mukoni yarandebye angirira agahinda ari yazanye n'umugabo we baje kuvuza umwana bari bari mu modoka arambwira ati rero nabyaye umwana ntiyonka amaze kwanga konka njya kugura amata kigozi none ngwino yayanyweho rimwe ku munsi wa kabiri mbona amashereka ati ngwino njye kuyagura yarantwayangeze iwe angejeje iwe amiyo kigozi niyo natangiye kongera kujya ngira nte mba Imana nawe imuhe umugisha wari igimuhira byarangiye rero ntangiye ubwo buzima nyine nubwo nibwo natangiye kujya noneho ndera abana rero nabikubwiye ubwo nibwo nagarutse ngeze mu irimbi plutôt tuvuye mu irimbi tugeze mu rugo nsanga ni mu itongo mbo ya mata ibyaye ngomba ko nabaye nk'iminsi nk'itatu abarashize ntangira kujya nshaka amata y'inka noneho nkagira nte nkabaha ya mata rero nayabaha byaranga umwe ko ndi buyabaye shiki bibero bikanwa ko bibero ndi buzicanire urabizi ko ziba zifite iyo harimo umwanda iyo harimo umwanda muntu nkurikiye nawe ujye ubimenya ndi kuguhugura basi iyo uhaye umwana amata muri bibero kabiri ushobora no kuyoza n'amazi akonje ariko abari utwada twagiye dusigaramo iyo dusigayemo rero tukajya mu kanwa k'umwana tumutera ama infection mu nda ni mikorobe byaranga umwe ko ncanira y'amazi rero y'amazi ya bibero ya izamukoza mu bibero namara kuzicanira ubundi nkaza kuzikoresha zimeze neza abana rero bahamata gutyo igihe kingana n'amezi atatu naje kujya njya gupimisha najya gukingiza nkafata umwe nkamuheka undi nkafata muri porote bebe kuko nongeye abantu bamadufaranga abantu bakangirira imuwe ati dore umugabo umugore yatanye abana aba niko bari babizi ubundi ndagenda ngura izindi prote bebe ebyiri imwe nkayiheka noneho ubundi indi nkayifata mu mwana ubwo rero ubwo nagomba kuba mfite marete irimo ibyahi n'amata nkaba mfite teremusi irimo amazi ashyushye nkaba mfite n'umutaka ubwo narangiza nkajya kwa muganga mpetse gutyo nyine teremusi nyifashe hano marete iriho hano noneho n'umutaka n'umwana mufashe gutya ubwo bivuze ngo nagomba kuba meze gutya iteka ryose abantu mu nkuru cyemere kubibona nagomba kuba meze gutya iteka ryose niba ngo uyu ni umutaka aka kaboko gafashe teremusi ubwo ni uvuga ngo n'umwana mufashe gutya undi mu mugongo ibaze ndi umuntu w'umugabo byakabaye ngombwa ko ndi buheke nanafashe byibura inyuma ariko naremeye mbu umudamu guheka ntibisabe gufata hehe inyuma guheka ntibisabe gufata hehe mu mugongo ndabimenyera ndagenda mba umudamu nk'abandi gupimisha nta mwana wanjye n'umwe wigeze wica urukingo na rumwe nta mwana wanjye wigeze utibiro gusa ahubwo mo hagati bageze amezi atatu umuhungu yaje kugira ikibazo cya infection yo mu mara tujya kwa muganga urumva aho kwituma ibyo yakitumye byacaga mu kanwa no mu mazuru biba ngombwa ko tujya kwa muganga rero baramubaga bamaze kumubaga baramutunganya bimera neza kwa databukwe nibwo naje kubamaganda ndabwira umwana ko ari mu bitaro tukaba turi kwa muganga muramfashe iki
baranchubije ngo twakubwiye ko ntacyo dupfana nawe guhera uwo munsi nimero yabo ntayo ngira guhera uyu munsi abana banje ntabwo bazi kwa sekuru cyangwa nyirakuru bazi ko ari je papa bazi ko ari je mama ntibashaka kumbaza ntabwo nababwiye uko bimeze ntibarambaza ngo mama brihe ntibarambaza ngo papa yingo kwa sekuru a a kakare kada bazi ko ndi byose amina haleluya nuko ngubwo buhamya rero ndangije abana ndabarera amezi 3 amezi 4 amezi 5 amezi 6 amezi 7 amezi 8 amezi 9 umwaka umwaka ushize nibwo naje kubona umuntu umwe arambwiye ati zana umwana umwe ngire nte mugufashe nawe imana muhi iki umugisha yaje kumumfasha koko umwana haberera neza ndetse n'ubu ngubu aracyamufite nubwo ageza akansura ariko uwo mwana aracyageza ate aracyamufite imana ishimwe rero abantu mutakorera umugisha ku bandi mufite ibibazo hagataho ngaho nabwo naje kugira ikibazo umwaka utaruza muri ayo mezi 3 nabwo naje kujya kubajugunya abana naje kujya kubajugunya nabuze ibyo kurya ngiyewe mbure byo guha abana mu gisirikare bari bamaze kumbwira ngo nataye akazi urumva mezi 3 utaje barizwa nta adresse na kikanduhembwa byangombwa kubambara nk'umuntu wa desatinze nkata akazi mu mezi 3 ashize mu nyuma nibwo baje kumfata barambwa nataye akazi bagiye kumfunga barambwira ati reka reka biragaragara ko atataye akazi banyongera ikindi kibare cy'amezi 6 ndataha rero mu hagati inzara yaje kunyica nyine cyo gihe harije bageje urumva meze nk'uwataye akazi sinahembwaga noneho ndangeje byabaye ngombwa ko abana njya inzara iranyica kwishyura inzu birananira urumva nari ndi mu mujyi wa Kigali nyiri mu ntara kuko mu ntara abona ubuzima bwabo burura kuruta uko nara hehe mu mujyi naje rero kujya mu murenge wa Remera nari ntuye mu kagari ka Nyabisindi mu mudugudu wa Gihogere bari bazi ubuzima bwanjye bwa buri munsi noneho rero baza kunyandikira urwandiko kugira ngo sosiyare y'umurenge ajya mfasha urwandiko ndujyanye ku murenge sosiyare arambwira ngo umuntu w'umusore ungana uko ungana ukeneye ubufasha ndamubwira ndabukeneye ngo ababyeyi uzi kutazabarera ngumva ngo ababyeyi uzi kutazabarera nese ko nabyaye nziko nateye ndanziko nzabyara umwana umwe ngize imana mbyara babiri bimbere ibibazo nyina wabarapfa nari nziko nzabarerana na nyina none nyina yarapfuye urumva nakwibufasha arama umuntu hacyo nkufashije ngo umuntu w'umusore nkawe ngo umuntu wanyumve yuko ngo nagufashije ngo yanseka ngo cyakore inama nakugira ngo uzajyuza ngo wirigwe ngo ukora amasuku hano ngo uharura ngo nkwereke naho uzajya uhinga ngo nzajya nguha igihumbi cya buri ngo ku kwezi ngo nzajya nguha 30,000 ku kwezi ubwo ni igihumbi ku munsi nabaye sicyo gihumbi nzagikorera abana mbasize sicyo gihumbi nzagikorera ntahaye sicyo gihumbi nzagikorera narareye iki sicyo gihumbi nzagikorera abana nabasize ngo ibyo ntabwo bindeba ngo nabone mpangana nawe nabana ariko leta igifasha abantu namwe mwamfasha ngo yango mvi imbere ngo nakomeza kunsakuriza aho hari imana imubabarire nange naje kumubabarira ariko byari byarangoye kumubabarira byarangiye rero bite byarangiye mfashe icyemezo ndabana ibubuzima burangoye abana mfata icyemezo cyo kujya kubajugunya naje mfata icyemezo cyo kubajugunya ndaje mbashyira muri porte bebe ndangije mfata ikarito nini mbashyiramo ndafunga nzamukana mu migina urabona uzamutse Nyabisindo uriya muhanda imbere hari controle technique hari controle technique n'ubihiri noneho imbere gutya kurya muhanda hari abubatse iri etage itaruzura niho habaga ikigo cya police noneho ku ruhande rwaho hari Ferwafa hirya aho ni kwirimbi ry'intware noneho nagiye mfata abana mbatereka kuri kunguni neza ya controle technique birebanye n'amarembo y'iki ya police ariko mbere yo kubajugunya nene nabajyanye n'ikibungo ahantu mu kigo cy'ababikira baramwe ngo bakira abana police izanye ngo kuba ndise rero ngo ntabwo babakira nige n'abantu ngombwe ko police yibyanye abana babemera reka nge kuha bajugunya police batoragure izabajyane mu bigo by'imfubye byabaye ngombwa rero ko nge kuha bajugunya ndangije ngeze mu rugo umusore twabaranga mu gipango arambira ati ese baba bacuti banje ko badakoma nabane ntago nzi ko bimeze ati we yambanye reka nshaka kubareba byabumbwe ko nturi kandara ndambwiye nti nabajugunye umva yankubisurushye
arambwira ati tugende unyereka wabashyize ati untasoni atuzi bazabiki atubwo se umwabaye perezida akamenya kuri se yaza kubabarira ese umwabaye umuntu runaka gakomera ukamenya kuri se akamenya kuri se yaza kubara ese banapfuye wewe wakwibabarira twasubiye tuko twari dusari karite yangira hari turayitora tubakuramo atwara umwe nanjye ntwaro ndi turataha tugeze mu rugo ubwo abana ndongera nkomezanya ubuzima burura ariko uyu munsi mbicagaguye nanabihenye kugira ngo wumve mama Ivete cyari cyo nashaka kusobanurira abantu impamvu niswe mama Ivete ubwo wari umwaka wa 2014 2015 rero maze kugenda niyageranya neza mfite umwe maze kwiyumva neza niho naje kuyanda nkora indirimbo yitwa mama Ivete ni nayo bakuri YouTube channel ariko mfite n'izindi ariko iyo ngiyo nizwi cyane ngahe izina ryitwa mama Ivete ryaturutse mbwira abantu mu nkuriki bano muri kunyumva mugerageza mugira umutima wa kimuntu kandi Imana namwe izabibahembera bibiri ravuga ngo gutanga bihesha umugisha kuruta guhabwa iyo wanze gutanga ntuzategeze ngo nawe uzabona niyo wabona nawe satana araza akakunyaga ariko iyo watanze nawe urakira kuko mu busabusa ngira cyangwa se mu butunzi buke yangira nta kintu nshobora kurya nawe undi muntu wari we wese yaba akize cyangwa akene kuko gutanga bihesha umugisha kuruta guhabwa iyo urekuye nawe urakira kuko rimwe uzagire akabazo gakomeye muntu nkuriki nugira akabazo gakomeye rimwe uzabwira Imana ati rero Mana irengagiza ibicumuro byanjye wibuka ikintu cyiza nakoze Imana nitagusubiza uzamenye ko nabeshye iyo wakoze ikintu cyiza ukakiyibutsa suko nubundi bikiyobewe ahubwo nawe uba wongeye kwibwira ngo Mana ongera undemera andi mashimwe kuko ibiryo by'Imana ubundi ni amashimwe ntabwo Imana uzayitekera amafiriti ntabwo Imana uzayitekera amakaroni ntabwo Imana uzayitekera inyama ntabwo Imana uzayitekera inkoko ahubwo ibiryo by'Imana ni amashimwe iyo uri mushima Imana nayo irashima yamara gushimika yubwo yashimika ikongera ibindi nawe ukongera ugashima Imana igakomeza izina ryayo rihabwa iki icyubahiro wowe rero unkurikiye wowe uri kunyumva ugomba kugira icyo ukora kugira ngo ugikorere abantu ibiganza bitanga bihabwa umugisha kuruta guhabwa amina haleluya Imana ibaho umugisha rero ngicyo ikiyatumye nitwa mama Ivete niba hari kindi wambaza nawe warunkurikiye nawe uri kunyumva byumve ngo kuko nitwa mama Ivete amina haleluya.